ubu twakwegestremina tukarandura abatutsi b'imasisi bijomba bimurenge n'abari ahandi u Rwanda rwabamire experience rwa rukabyemera ariko urwango rw'abatutsi rwo ravuga ikinyarwanda ruhari bafite ubushobozi bwo kubamara babamara niyo mpamvu iyo abonye umuntu utabaye abantu bajyaga bahamagara ngasemarisha ngo bari ngo ni abantu ngo bajya guhamagara ngo umuze egizinezi ngo kuko iyo guhaye naza no gushondana n'izo ntambara zikazamo niyo abantu banyujije amahanga rero bwana b'inyamakuru wa magana wa karezi ngo muri Ventura harwana impamvu harwana impamvu mbere yo kwirinda ngo abantu bagiye Kinshasa mbere yo kwirinda abantu bagiye hehe bafite iyo mpamvu bitugu bya bafite iyo mpamvu ese inkotanyi abantu bashobora gukopera no kwigana intambara inkotanyi zarwanye kubera ko ari agatuza zifite kazi sagutse guteze urumva ariko ubu ngubu uraho ngaho abantu baraho ngaho ni abasiviliyani baraho ngaho siviliyani kenyeji reka nkubwize ukuri hello Maris TV nitwa Keza Ornella nkankurikirana ibiganiro kuri Maris TV nagushishikariza kuba nawe wabikurikira kuko igira ibiganiro byiza murakoze ya reka nsuhuze abakunzi ba Magashi TV aho baherereye hose hirya no hino ku isi twongeyeho n'intara ya gatanu ya diaspora Marisi se yo urayihereje Marisi nawe turamutwikiye Marisi TV nawe turi kumwe hano iki kiganiro rwose nabitse ko noneho abajyaga babona Magashi yisararanga hano wenyine ariko noneho wabonye noneho Marishal ubwo rero nawe abajenerali byanze bikunze kuko ntabwo nta Marishal wicara n'umuntu udafite inyenyeri nye nibura ariko sta mpaye nta kundi murabona utampa promotion nka yindi naho imana yahaye babaye naho imana se naho imana naho imana wabonye ko yapromotinze abantu ngamaze iminsi afite arandi mvuga niba ngari ikisha sa ariko David nawe rero ndakurikira icyo ngukundi rurerekwa ahubwo ariko nta kwereka imana zandi kwerekana umuntu nka naho imana wagatsindwa ni oya nagende uzi icyo mvuze se shatse weretswe weretswe ku kintu numvaga ntekereza kimaze iminsi gisirikira kuri iyi mihanda yego yego ariko tutarajya muri iyo content kuko iyi sizamo tayari ariko ndagira ngo rwose mbanze nkwakire kuri Magashi TV no kuri Maris TV no kuri Maris TV imana iguhe umugisha yego David Marshall wenda namuvugaho gatoya ku bakurikiye Magashi TV na Maris TV na Maris uyu munsi ndabyanu utisi mutu urabyo shaoke barakoze cyane wagakira wa mugani ndakwakiriye mva hano rero navuga ngo ni mu rugo ariko impamvu nkwakiriye by'umwihariko ni iki David Marishari navuga ngo mbese mvuge ngo nguki hari ukuntu mu cyongereza bo bisige bakavuga ngo role model role model role aya role model w'umuntu ushobora kwigana sibyo so rero Marishari David icyambere kuba duhuye kuri Magashi TV icyambere ndagushimiye ko twicaranye hano imbere ya Magashi TV na Maris TV okay mu by'ukuri ntabwo ari igihe kinini gishize ngiye muri social media bajya mbwira abanyarwanda kugira ngo banadukurikire batuzi mu by'ukuri kuri iyi mihanda cyangwa se mu gusesenguzi mu buzima busanzwe narakwibwiye iyo ntabaye twabibwiranye ubu ni nda apotre urapotre ntukajya ubuhaye aba apotre aba ngaba bamutabaze n'abandi hari abandi ba apotre noneho barenze ba apotre barenze bazabahe namwe mapeti tumenye ngo hari muri abasirikare kuko ibyo mvuga byinshi bigenda n'igisirikare hari abasirikare bari mu matsinda amatsinda nyirangwe nkane y'ingenzi abasirikare bato urumva aba ofisiye nabo batoya yego ofisiye bakurikiraho ofisiye bisumbuyeho naho ofisiye general n'abofisiye jeni mu rwego rero aba apotre rero dore ukuntu bibarwa sibyo kuko hari n'ibindi mu gisirikare nko mbyumva jyewe kuko hari n'igihe nabonye byambara inyenyeri byambara inyenyeri bafite n'amapere reka mbere hano rero mu buryo bw'umwuka urapotre wo muri kurutu urapotre wo muri wambaye inyenyeri urapotre uzambaye kurutu ubite ugiye ngo ukuye urwego ndakubaza genda ngo n'amakuru ntabwo uzi ngo meze kuri kamera utinze nakubaza ngo wizanye ndapotire wo mu basimiye wo muri simiye simiye cyose ntabwo narembize we ape potire nabonye 2009 2009 cyose banyimukiye Darifuru ku mucanga hariye hahandi Yesu yajya gaca yajyaga anyura burya ngo bwa butayu bazengurutse twajyaga tugenda mu kabuga bituburyo uzi ko na Yesu hano koko yahageze
Imana zo kutwagiraga mu mutayo kutubira ngo hano hantu Yesu yarahariye Imana zakwibuke niba rwose wayisengiye mu butayo nayisengiye mu butayo ariko ngiye abantu bageze mu bintu bikomeye ngo barayibuka ngiye makungiye nawe nagiye kuyisenga kubera ko nari nagiye kuyisengera mu butayo niwe rusize ubutumwa rusize mu bwaro na nyambarungu n'ahantu hose hatuye nayisengiye mu butayo nakazi nayo natumimo ariko fata ibindi bintu bibiri uretse no kuba navuga ngo ndi intumwa cyangwa se nda apotre mu kinyarwanda ni intumwa intumwa rero urumva iyo tujye mu butumwa bw'amahoro sumva umvase bw'amahoro tumwa bw'amahoro ahabwo turaza kumenya na Yesu wawe ninde aha ubutumwa bw'amahoro wari muri salvation amise komeza tubwire rero niba ari ubutumwa bw'amahoro ujye mu butumwa bw'amahoro aba yikize ari intumwa y'amahoro kandi Yesu rero ndi intumwa inshuro ebyiri okay I have double work double portion yes kaba rero uri apotre kwa Yesu ariko ubwo butumwa ari wagiyemo sinzi kuba nitwaje misaba cyangwa nitwaje biturika byose twari tubifite abase ndo mfite byose birarasa ndo mfite biturika kwa kumuka byarame apotre yagiye karaye bitwaje ari rero ni burasa neza ari maso bimeza gute no kuba menye marisha ari nuko abantu barara mu duwawe okay rero kintu yashize kuvuga ubwo ndagarutse ni ukuvuga ngo hashize iminsi urabona ibintu bya cyagiye cya covid nibwo abantu bahugiye kuri social media cyane so rero nibwo naje kukubona maze kukubona numva urimo nyine urasobanura ibintu bya gisirikare hanyuma by'umwihariko nza kumenya ko nawe uri comrade ndi comrade yego none se bya gisirikare ko ukunda kwatragitinga abasivile wowe ukaba uri umusirikare byagukuruye gute aha iki cyane mu byankuruye rero nabyinjiramo cyane yego ukuntu byankuruye rero nuko nange narabirebaga umvase ubusanzwe ndi umusirikare w'amagambo uvuga amagambo ntabwo umusirikare w'ibikorwa w'ibikorwa nange nagaro w'amagambo ndabizi turarasa hose umva nkubwire rero nagiye ku impamvu mbivuga cyane nuko navuga donc warantinyuye okay naragutinye warantinyuye nubwo ndo nayo ndo umuntu wemera kare umusirikare hanyuma gahagarara kuri social media eh baba we nibyo atatumwe na institution yari yo yose yego icyo gihe numva cyumva rero rimwe na rimwe umuntu ashobora kubona ibintu akagira ngo ni ibintu byoroshye ariko uretse wenda uko naje gihe ngo ngo bizagenda biza ariko uretse ba bandi nyine barangi cyangwa se ba bandi nyine bibigarasha ariko ubundi umuntu ufite discipline ya RPA biragoye sibyo tubyumvikaneho bitewe na discipline yacu uretse abatakigira nk'abo tujya tubona kuri iyi mihanda dushobora no kuza kuvugaho ariko afite discipline nk'iyacu biramugora none se ntihari abari tayadi benshi barahari benshi banafite content nini cyane zikomeye cyane bafite ibikorwa bikomeye bakoze ibintu bikomeye kandi bifite amateka so afite ibisobanuro ariko ntabwo wapfa kubona umuntu abivuga ari kuri social media yego bite urumva nkwakiriye iyo igihugu gitera imbere ntabwo tubirebera mu infrastructure gusa ngo tube ngo amagorofa arubakwa imihanda irakorwa igira gute hazaho n'uburyo buri wakwita muri philosophique cyangwa muri sociale abantu bateramo imbere mu buryo butaboneka n'amaso so icyo navuga aha ngaha kuri icyo nshatse kuvuga kugira ngo tutaza guheza mu ngabo badukurikiye ni icy'uko abantu tutabanenga kutavuga wenda tuvuze ngo nuko bari muri kariyeri cyangwa iriya ahubwo no kuvuga nabyo ni ibintu bivuka bikarerwa kandi bigakura bikageza igihe nyine bikabastinga niko bagisiga bivuga bikaba ngombwa ko abantu bavuga hakaba hariho n'impano nanone n'impano zizamo n'ubumenyi umwana yo kuvuga n'ubumenyi buzamo ikindi nanone navuga ni uko dufite n'umuco nyarwanda aribyo bita autosensire mu itangazamakuru cyangwa self censorship tuvuga aho umuntu yibuza no kuvuga ikintu urumva nta wakimubujije ibyo rero bikaba bikunze kugaragara mu muco wacu ubundi w'abanyarwanda urumva ujya ubona ukuntu dusohoka ku rutonde mpuzamahanga ngo abanyarwanda ngo ngo nta rayiti yo kuvuga bafite kandi nta wavuze ngo ni ikintu bamutwara no kureba ugasanga ibintu biraraba bikuruye mu muco
urerwa utanakura tunasanganywe ku muntu mbega yufura no mutavuga umuntu ugize gute no umuntu ugize gute ndaba cumegane ngo cira mu gacuma haryo ururaye ngaho utekereza urumva ka bya bitwaye ngaho urumva uvuga cometsemo umuntu warapie original ni iki ngo uvuga ntagira asiba kutavuga ibintu byo byabanye ni bikwiye kuvugwa kubyo ariko ntako wenda bizose morale urumva yego mu gisirikare ntakuntu waba uri umuntu wese mwaya mwese mwaya ni nk'igrade rajye burya rikomeye cyane ushobora kuza guterura uniti yabikonje gutya igahita ishyurira icyarimwe uze se brigade yose ntakuntu rero twagira abantu bameze gutyo ngo tube twagize ishami bitaga irya gatanu kera abantu bareze nka G5 cyangwa J5 urumva byari bishinzwe ubuhuza bw'abasirikare n'abasivile nanaribayemo ni nabyo nashorejemo kariyeri yanjye urumva ngo mbwire ngo umuntu mu G5 uri ku Evo yuko yaba PC politiko komisari n'iki byose ngo ntabwo azi kuvuga kandi ashobora kugenda akavugisha uzi umuntu uvugisha n'abaturage mu ntambara akababwira ati ibintu bizagenda neza nimuhumure cyane uza aba PC sha batubwiraga tukiri muri Starago bakatubwira ko tuziga amashuri kuva ni nk'amahamba muhumure muzagira gute bizagenda muzayobora matunda yiko mbere none ntureba ndibuka inama twagiye mu mahugurwa reka mbizanemo byose hari n'uyu nguyu umaze iminsi atorewe kuba perezida wa Ferwafa yego munyentwari komurede munyentwari urumva nako kaba kaje gutyo kubera ko ubutekereza nk'aho twabibwirirwaga nareba izi kamera ndiho nareba nk'umwanya nabo rero nk'uko yarwa atari ku rwego rwanjye yari mukuru wa mukuru banjye urumva ukavuga uti se nuje kuko mba ndeba ahantu nakunda kubona ko nakubona nkareba nawe nabibwirirwaga ndi n'ahandi twabaga turimo ariko ukavuga uti wawe Magasha ari kuri TV sibyo Marisha ari kuri kamera afande menye ngo ari kuri muri Ferwafa urumva abandi bari ahandi abasore ari Darifuru abasore ari hehe abasore mu ndenge ibyo ndetse aha ngaha tugiye hari nkunda guhuza ibintu byinshi nimwe uko bintu twanabwirwaga ariko twajyaga twabwirwaga mu ngeri nyinshi harimo n'izo z'abapotre uvuga n'iki byose harimo yo ku Rwanda ruzakwira isi yose cyane ubu ngubu hari izaba mu giswa ngo uri umuswahili bakoresha bango na bado nabad amahanga ntarabona urwa ntabwo baraharubona urwanda ruzamurikira isi ruracyari muri afurika ariko rwagiye no muri Haiti urumva urwanda ni igihugu cya gatanu mu buzima itanga ingabo nyinshi muri loni urumva nk'ijambo rimwe nasozerezaho ntabwo wabura kuvuga warabitojwe ahubwo waratojwe ibyo uvuga urumva cyangwa se nawe ibyo uvuye kuvuga no mu gihe cyawe ese ikintu wavuze niba ari ibyahe uzabifurirwa urumva niba ari iki n'iki ubu si ibyo byose ku buryo natinyiwe n'abatavuga bikoreye icyo bita censorship ubwabo ku giti cyabo gusohoka bakava mu gikonoshwa bakavuga kuko ubu muri igihe turimo ni igihe dukeneye abantu abana batoya bakeneye kubwira amateka y'urugamba yego kuko bashobora kujya ku kimihurura gusura imeze yo kubera igihugu bakagenda bakumva amateka ariko turacyafite ba meja Jacob ngira ngo ni Jacob rero ntibeshye wakoze operation commando yo kubohoza abantu muri Sainte Famille niba ntibeshye abo baracyahara fande Jacob arahari urumva turacyafite abakomanda bamwe bafashe umujyi wa Ruhengeri fande Jacob buriya na pasiteri ubungubu niwe mugabo burya wa pasiteri ntabwo narimvise turacyafite abafande Nyamurangwa urumva barangwa ku irebero sibyo dufite abafande batatu abafande dodo urumva ahubwo umunsi umwe uzanyibutse nkatwe wenda tuba tuba muri ubu buzima wenda byanatworohera kuvunyisha kwa abafande rw'ivanga sibyo niba hari aho gukangura tukavuga turi kuri tumeze nk'abari ku rugamba turi nkeho kandi hari abagomba kudusa bazi n'ibintu baturusha baraturusha rwose tutafurwa n'umushumi we ni ukuri ibintu byose bavuga ngo rero wenda njyewe mbihutishije nta mpamvu n'imwe nigeze mbona yambuza kuvuga ibizima urumva nta mpamvu n'imwe mbona yabuze umuntu kuvuga ibizima kandi inyota irahari yo kumenya ibintu uzumve nka fande kabarebe abantu bamenye ko azavugira ahantu ijambo burya baratara n'abatatumiwe wagutwa ubu twese sipici ya kabarebe sipici na gihe ugendera muri kaminuza ndibuka ubutare abantu bari muri kaminuza igihe kimwe kabarebe yagaraje ubwo odi kugira ngo umuntu uze grand odi iriya nzu yaho byabaga bikomeye ariko ubwo baramajya hasi odi yo hejuru hari rwa rubaritumu bose bakagira bitu bagakwirakwira kandi ntekereza yuko ndabivuga nciye bugufi mu byubahiro ngomba bwose abavuga nka biriya byose urumva cyangwa bamuhinga inama ariko bivuga bose barahari sibyo so ntabwo iyo twareka kuvuga ngo nuko ngo twanyuze mu buzima ubu n'ubu ntawabitubujije n'abandi ayifinga ntawe uyabuza
kandi ari kintu cy'moderation nk'uyu musore wacu uri kuri kamera cyangwa urimo kumodera iki kiganiro urumva umuntu atinya kuvuga gute kandi binavuga bishobora kuyoborwa ahubwo bishobora no kugira abantu bishobora kugirira inyungu yitinya naza bivuge barayimodera ubwo ubugorangingo ushobora gukura mu byo wumva cyiswa aho yataka ukavuga uti ringi ibyo bidasingombwa ariko abantu batangira batinyuka bakubera ko sinshaka ko marishari n'undi wese yazamana n'inzi nkiye cya urumva nabe na biblioteke nkiye kandi afite ibintu yagombye kuvuga nk'uyu munsi turi kumwe uyu munsi turi ku itariki nyirangombe ya mbere z'ukwezi kwa karindwi aho abantu baserebura njye ntabwo mbiserebura ariko aho baserebura ngo turi mu gihe cy'ubwigenge nta bwigenge rwose njye n'umuntu nari narabasha kuza kwimbazaho urumva ni ugupaca paca urimo kureba ariko nejo ku itariki ya kabiri niho nibuka yuko uniti yacu 157 yari imaze amasaha make itangira urugendo rwo kujya gufata umujyi wa Butare guha guhangana n'abafaransa bashaka kuwudutanga urumva ibyo ni ibintu mba ndeba umutwe wanjye yatangiye kunyereza akaje kuko abafaransa zatangiye gufurayinga ova hejuru yacu wari muri 157 niwe navuga muri icyo gihe urumva nibyo mbarimo njibuka mbikurangiye gute ukaba nk'ufite amatsiko nk'ibyo babimenye ibyo bintu ntabwo nibikubaze ibyo bintu ntabwo nibikubaze ahubwo ubwo mise mbyumva ko wowe kwibohora nyakuri ni ku itariki nyenyine niho mba mbyumva urasa ko itariki enye zarageze urumva abari impunzi barataha uraza kumbwira ubwigenge bw'iki ubwigenge bwarabaye abantu baramenengana bayuka yego abantu bajya bavanga abatutsi ngo nibahuze itanu n'icyenda byo no kubeshya hahunze abatutsi na n'inshuti zabo cyane none se wari guhugisha umukumbi n'undi mwasangiraga inshuti igasigara ngo amakosa wari uzi mbese hari umutware usiga umugaragu wari uzi ko muri kongo bizi muzi bajya bavuga kandi ndabikubwira nk'umuntu ubizi kuvuga ngo wenda ngo abahunze bavuga ikinyarwanda n'iki byose uri uzi ko hari ababembe n'abashi n'abandi byose ubona ugiye muri izi nkambi za kizi ukabasangamo imiryango ivuga ikinyarwanda yatotejwe bati ni mudusiga turajyana none se abakoloni zeze muri ventura wagira ngo ni abantu bagize n'abagore si ibyo se sasa abantu ni inshuti zabo bavuga bati baragiye twari inshuti twarahanye ubusite twagiranye ubutisimu twaranywanye barabatoteza bati ni mwadusiga kuko hari igihe abantu bibona nk'abantu badashobora kubarwanaho ukavuga ati turi famiye imeze gutya ariko ntitwarwana abantu no guhigwa cyane bemeye ko tubaherekeza cyane urumva ibyo ntibyasigana ibyo ntibyasigana n'abantu n'ibyo bitaweze imyumvire yabo muri jenoside yakorewe abatutsi imyumvire myiza urumva nibyo ngibyo rero nagira ngo mbwire n'akantu kari kajemo ntabwo nanjye mpamvu nari mbivuze urakoze kuzana muri urwo rugororangingo kwari ukugira ngo hatazagira n'undi uri wese wumve koko yabura uburyo avuga cyangwa naho avugira bitewe n'uko abona ibintu bitewe n'uko azi amateka ati barangira gute baragenda gute ibyo bintu wowe mbere rero utaravuga ibyo hari abantu bajyaga bahamagara ngasimarisha ngo banyarwa ni abantu ngo bajya guhamagara ngo muzagize neza ngo kubera ibintu ariko se ntabara nahuye na yo ese bakahamagara zeru karindwi iminani itatu icyenda cumi n'icyenda cumi n'icyenda ko utayifite iminani itatu icyenda cumi n'icyenda cumi n'icyenda ushaka azampamagare ndahari nzakure di ntazigwe atoranya amasaha ku manywa mu gitondo n'amagero ndashobora kujya ngo tugane ku ikintu twaba tuvuga ku kintu cy'ubwigenge yego independence reka tugutize mikoro ntacyo oya nta kibazo ubu ndi nize ko muri kunyumva twebwe so niba u rwanda rwarabonye independence bibagoye si byo iyo kurenye nyine ubwo ni liberation tuvuga ko abantu batangiye no kubona kwibohora bakaza bakabyina bakagira gute kuko hari icyari kimaze gukoreka magingo aya ngaya mwatajya muvuga ko David Marshall ari umu expert cyane cyane mu bijyanye n'intambara cyangwa se mu bintu bijyanye oya mbere rase international ni uko ibihugu bibana ariko uko ibihugu bibana hazamo gushondana n'izo ntambara zikazamo niyo abantu banyujije amaho ngaho ntabwo ndi expert muri ibyo by'ukuri ni uko mbivugaho byose reka tuvuge ku buryo noneho bwa opposition ubona ko gahunda yabo ariyo gusa nk'aho basubiza u rwanda muri gacura buri ngiri bo bavuga ko ari byiza ariko abahanga mu isesenguzi bavuga ko tubona ko nta kintu kibi nta kintu cyiza bashaka kuzana u rwanda magingo aya ngaya bavuze ko uvuga ku bijyanye na international relation u rwanda ko ngo ntabwo bibanye neza rero ubwana bw'amakuru wa magana bakanazihuse ngo muri ventura harwana impamvu mbere yo kureba ngo abantu bagiye kinshasa mbere yo kureba ngo abantu bagiye hehe bafite iyihe mpamvu bitugu bya bafite iyihe mpamvu ese inkotanyi abantu bashobora gukopera no kwigana intambara inkotanyi zarwanya kubera ko ari agatuza zifite kazisagutse gutezi urumva hari ubigeze zibona nk'ingegera zabuze icyo zikora ubwo abantu bataga kaminuza zabo tugata ababyeyi tukajya ku rugamba nshatse kugera kuvuga ngo
wowe padiri wende yandi niki byose hari umuntu wafite mu gihugu uri ku gatotezo kagutoye ntambara wabanda yishimiye musaba nawe n'umuryango we pastor bamutwikiye hari bamutwikiye hari kibazo afite ikihe ndetse bari tubakira bahaya abanda amazi barayamwima barayamwima urumva bamutoteje none baje wugijura bijya amafaranga bageze gute uri padiri none kizaga gatolika barakwirukankanya padiri n'iki byose uje gushoza ntaka washatse kwiba amafaranga washatse kujya mu kazi ko kwahabyara imana ushaka kwirinda imitungo ibyo kubera amahame 8 ya RPF ibi atabikozwa urashomotse uragiye ugeze hanze uti Kagame ni umugome n'umwicanyi oya rwose uyu munsi ibyo bituma uvuga ngo ugiye kurwana uyu munsi nagira ngo wenda nubwo umuntu yavuga ati ntabwo afite prerogative yo guhumuriza abantu ariko ndo munyarwanda nk'abandi narabikora cyane today nta mpamvu nini hari y'intambara buretse gihe niko ngura guturisha abantu barambaza kuba nta mpamvu y'intambara ihari bijyanyije na perezida Kagame yasubije KNC umunyamakuru mugenzi wacu amubajije ati twambaye tujye ku rugamba abantu bavuga bari batari bari byose ku mipaka ati bagende basinzira ahubwo uzashaka kubabuza ibitotsi wazayobora forever urimo kureba yego niyongeze ni ukuvuga ngo rero intambara nakubwiye ko nawe muri G5 mu buryo wa politike niki intambara ntibaho hari impamvu hari impamvu ya ufite impamvu y'intambara ntabwo birema ahubwo nihuse ngusubiza amakuru mfite ubu ngubu ni uko Tshisekedi yashoye amafaranga menshi muri lobbying y'abari abantu ndetse buriya magashi nyinshi buriya ngo afite intambara muri minsi bagiye kuza hariya barimo kurwana y'amafaranga Tshisekedi yayo gasana ngo agende bagabane na bantu ze nabagiye kureshwa hano ratera ikambanda karayabarya rayabatwara ahiye kwa magashi na marese Tshisekedi yigaragaje mu rufite inoti ushobora gusabota ngo u Rwanda none bari abapolitiniste barusobanura induru babamuteza amatwi kare cyane niyo ndwara ati nahageze nanjye nzaza nibi batikani turakaza turanabaha abahagiti abahamverope urumva barimo barayarwaniramo rero barimo kubarwaniramo none ndumva ko bazarwana neza ku itariki ya leta ejo bundi si ibejo si ibejo nubwo inama izabera Kinshasa ahubwo mbwira inkuru nabonye kuri Bwiza TV ivuga ko perezida Tshisekedi n'undi mu perezida uwo perezida wa muzi ntabwo muzi ariko ibyo ndaza kubigeraho ngiye gusoza kiriya kibazo yambaje aha gisoze nanjye nta kibazo none nko rero impamvu ikimara kubura najya ngo nkwereke impamvu abantu birukankira mu byo kurwanya ibihugu byabo harimo ifaranga yego n'inda zirajyana kuko simbona abapadiri akura abana bamugira mu ishyamba kumurwanira nuko twarorongotaraga tujya mu butanyi dufite impamvu itujyanye urumva simbona umubyeyi mu Rwanda ngo wakwikura abana be bari kujya muri kaminuza bakajya muri RDF ngo bagiye mu ngegera zijya mu ishyamba ngo zijye kurwanya u Rwanda ntabwo bishoboka kubera iki ko byagenze gute urimo kureba intambara ntabwo irwana gutyo nubwo wakoresha mercenaires nabo ntibahagije urimo kureba ngo uvuge ibara nka Kongo yarabuze abasirikare ikajya kubura utaho muri Malia nawe uri gasara sare general ndi wehe cyo ashaka gusezerera aho missione turi gusezerera ino televiziyo ni kindi kirero u Rwanda 95 96 kuzamura gutyo kuva 94 wenda mbayeho mfatira rwigeze kugira nibura ekipe yapfa kunyeganyeza igihugu kabisa barishare si muri ngofero ariko nkayifataho wareba ukavuga uti general Bizimungu yego yahunze afite urwego rwo rwa gisirikare kareba kabiriki yego birengagiza kuza kuvuga ngo nubundi bamenenganye bara basirikare avuga nacyo ni bajya bajyanye nubundi bazagenda gutya na kugera gutya urumva abo rwa kabiri urumva barwara kabije abo ngabo n'abari tarondora amazina muri cadre politique bari bakiri bose muri amaza mugunga nari amashyamba n'iki byose iri ya menace yarumvikanaga ku gihugu bari kumbaza iby'intambara icyo gihe urumva nuko gusa perezida Kagame yabibonye kare akabiburizamo akagenda agafunga ziriya nkambi z'impunzi abandi akanabacyura icyo gihe menace yari ibinyamakuru byarumvikanaga ariko ubu ngubu uri aho ngaho abantu bari aho ngaho n'abasiviliyani bari aho ngaho siviliyani kenyeji reka nkubwize ukuri narahagaho kontara nanjye niba ari umumerisemeri nanjye bariya bakabampareje uyu nanjye wowe utari umumerisemeri nabuze mbitekereza tuvuga ariko ubundi ntakuntu umuntu yakugira umumerisemeri bakaduha akazi akajya muri emuventura wowe emuventura yereke ahubwo emuventura yashyize ku ruhande urumva bariya bazaduha igipatane abariya ngo bazakishe aza ku itariki eshatu urumva intambara bariya bateza bazamukira bajya nawe arabiye nshyize ibintu mu kazi kayo oya abakomando nabo dufite n'abasirikare intwaro badushyire ku ruhande noneho baduhe bariya bariya ntasoni ariko rwanda wowe turayishimiye jean paul bariya abana nabo mutamiro ni bande se barimo abo bantu bashyitse ni nde se cyoko kaporari jean paul na nuza na beru wavuga ati ngiye
Bila nawe wabivuga urumva ugeze hanze uri mwaje gufaga n'umuntu urege amadorari ni bibiri by'amadorari bakwa Tshisekedi nawe yawe wabivuga kabona amafaranga bese hari abarahinga barorora bazabone kuza bagafata amasambu bagatunga gutunga mu gihugu cyabo bari abakongomani nta muntu utabarya nawe ushobora kugira n'iyi kamera yawe ukahindura ibintu wayarya rwose baregwa amadorari arajeje hakumeno nta kintu bariho nta kintu none se amadorari ubona ariko baratsinda se amadorari yabo ko nta kintu akora exfarira ndani we ari yananirwa FD yananirwa MNC yananirwa P5 ba P5 yananirwa RMC ndi mutwe twa fare uri ko fare kurwanya M23 wavuke kurwanya M23 ibyo ngibyo gusa uze wengera kubaza rendo cyane ko wandi we cyane vento zo kuti uze kutibaza ndo bazi kuri magana amateka y'u Rwanda uko tubaza tugara ku mesozo eh okay amateka y'u Rwanda zo tuba cyarimo ariko se tukiri hariya oya tukiri hariya nibaza ndashaka magasha kubaza ikibazo yarafite ukubaza eh yewe reka iki kibazo nikubaze gutyo dore iki gifaransa uwundi ufite gifaransa ari kumva contre nos compatriotes tutsi congolais mon gouvernement reste fait de haine contre nos compatriotes tutsi congolais, mon gouvernement reste ferme contre tout individu ou groupe d'individus qui tiendrait un tel discours et réitère sa demande à toute personne, organisation ou partenaire extérieur de le dénoncer. La justice congolaise appliquera dans toute sa vigueur les lois de la République. Nakamufesa kubaza imihanga hakose namuvise n'ubyukuri kuko muri kwitwaza namuvise ibyo amaze kuvuga kuvuga ko azahagurukira umuntu wese utoteza umututsi w'umukongomani ariko iriya jambo bavuze ijambo rikomeye ku perezida oya aravuze umuntu uhaguruka ari kontre tutsi kongoreza cyangwa kongore urumva ubundi bajya bigira mu mvugo bavuga nk'aho batanabaho yego ariko baba batarembye ku mirundo y'amacumu none yagaruka kuri mikoro none aga konfirma ko bahari kuko bahari ariko ko icya kabiri abantu ba perezida bariganana ubureba ibikorwa Tshisekedi arimo ngo ya FDL bafatanye n'iki byose ashobora kuba kopera disikuruza ya Major Habyarimana Juvenal cyane Major Habyarimana Juvenal yicaga abatutsi kuko nta jenoside baho batayitrayinze batayigerageje kibirira bugesera n'ahandi hose bagize umuntu mu bigogwe amara kubica akaza avuga ivugo nk'izi ngizi umuntu uzagira gute na gute ubu nk'amaho n'amajyambere n'iki byose izi ni imvugo z'umugome za na politike zo kugira ngo kuko avuze ngo ari reiterer cyangwa se ngo ari hanangiza abakora ibyo ngibyo yagombye kuvuga ngo cyamaze gufata mu maboko pari cyamaze gufata nyamabo nyamabo ni umuntu ufite imvugo mbi cyane hariya yamaze gufata mboso akamuhereza ubutabera ibyo kugira ngo uvuge ayo magambo nk'uko tubona ajya afunga abandi abatwerera ibi n'ibi n'ibi yagombye kuba nabo yamaze akabafata abajenerali mugabo bakaba bemeye dutura militeri perezida ntavuga arakora arakora ahubwo ubu ni uburyarya kugira ngo nagire amahirwe hazagire bamwe mu batutsi urumva bibwira ko yabagaruye umutima niba ari wihishe yihishure ijambo nashaka kumvisha yaragiye kurivuga rivuga ngo Kagame adakomeza kubagira urwitwazo nashaka kukubaza koko ni urwitwazo cyangwa abatutsi bo muri Kongo barimo barapfa kugeza n'uyu munsi ikigaragara nuko tubivuga abantu bakavuga ngo ni fanatisme ngo ni ugukunda igihugu cy'u Rwanda ngo tugakabye ngo twigize gute na gute ibintu nk'ibyo ngibyo nubwo u Rwanda rutabyemera kuko wenda abadiplomate bafite imvugo bakubavugiramo ariko nanjye ni umudiplomate kuko diplomasi ifite ibyiciro hari bita di citizen diplomasi hariyo iyi yacu diplomasi di sitwaye ibi byacu tuba tuba tuvuga tuba diplomate ku bihugu byacu ariko icyo mvuga u Rwanda rutemera kinagoranye kwemera n'iki byose ni uko bitewe na jenoside yakorewe abatutsi yabaye mu Rwanda u Rwanda rusa n'umurinzi w'igihango w'ibijyanye na jenoside muri aka karere ibi bihugu birabizi nanjye nibyo nashaka kuvuga ni ukuvuga ngo rero ntabwo u Rwanda ari urwitwazo cyangwa Kagame ngo ni urwitwazo bavuga ubanza bari baperezida bacanga ikarita bakavuga bati ubundi ideologi jenoside dufite twayapurika muzepike ahari akemera ntabwo rero mbizi pozisiyo y'u Rwanda uko yari ihagaze nk'uko jenoside yabaye mu Rwanda abarundi bari bahari abatanzaniya bahari cyane abaganda se bivuze ko bivuze ko twatinda ngo dukire byari hari ntabwo twari igihugu cyandutse ingabo ukize ko yakare urumva ariko baracyagira ko eshuri maka bakavuga bati ubu twakwegeza termina tukarandura abatutsi b'imasisi bijomba bimurenge n'abari ahandi u Rwanda rwabaye muri experience rwa rukabyemera niyo mpamvu rero ijambo nk'iryo n'iryo mbajije babitekereza ngihunga ariko urwango rw'abatutsi rwo ravuga ikinyarwanda rurahari
bafite ubushobozi bwo kubamara babamara niyo mpamvu yabonye umuntu utabaye muri Andre yo kukurizamo genocide urumva n'ime bose batavuga ati u Rwanda rubirimo rwa Kagame nicyo cyo bagenda bera ko bazi ko ari bo rwa genocide yakozeho yakozeho urumva rwa yakoze ku isi yose ariko bazi ko bumva icyanga kibi cyagenye nyiri mupfu n'ufata hanuka ibyo rero njye nkabona yuko ndiye kibi kibatera ibyo ngibyo ntabwo nzi position y'u Rwanda uko ihagaze kuri icyo ngicyo ariko umbaje opinion yanjye opinion yanjye ko nanyere mu Rwanda byagorana ku Rwanda rwarebera kuko n'uno dafu ntabwo rwarebera kandi wabayeyo mu Rwanda wide urumva u Rwanda ko rutarebereye muri Mozambique ntabwo rwarebeye urumva Centrafrica ntabwo rwarebeye rwa tari aho atari ama genocide ntabwo Rwanda rwifuza kurebera ibishobora kubera muri Benin ikigarurirwa n'ibyihebe ubona ko bategereje kuzahereza amatsinda y'abasirikare niba rero abantu bo muri Benin muri Darfur bara benefitinze nuko ku Rwanda ufite experience tekano bakabuhabwa n'u Rwanda bubaga ibisana genocide muri Darfur banavuga ko yari iyo simba ari mpamvu perezida uri kuri 0 km yabara kuvuga ivugo nk'izi ngizi zo gutinya kuvuga ngo tubyinjiyemo urumva mu Rwanda rwabibona gute kandi bazi ko afite puissance yo kubikora n'abatinjira mu cyangwa ahubwo babirimo uya genocide ibanza kugerageza urumva ibanza baracyagerageza ariko ushobora kwigerageza ikanapfuba nkuko za Darfur zapfubye barabona yuko izabapfuba nabyanze bikunze kubera ko bari abasore bahagurutse n'inkumi bo muri 23 ntabwo bashobora kubemerera kugera kuri icyo kintu none se tukiri aho uriya muyobozi generali wa ni 35 ntuze uyoboye 34e brigade brigade mu kato generali Bruno generali Bruno Bruno ko yavuze ati kugeza ku itariki 15 na 17 z'uku kwezi ngo bazaba bamaze kurangiza burundu neza neza ahitwa ko mvetru wayigeze hose bazaba bamaze gukiriyaringa uko gukiriyaringa ni ukuye bagiye gukora twebwe tukiri abana imvugo za Bruno nabonye ari ndende cyane tukiri abana bakuru mwaba muri primaire wabona ko ari nk'igisoro cyangwa kubita ishoti iri hanyuma ukagwa hariya ukahita ukuramo ishati imbere ye ukajya wisararanga ukarunda amabuye ugaca imirongo ngo ntarengwa nk'uko Kadafi yaciye yiciye abanyarwanda n'iki byose urumva magashe nk'umusirikare nta muntu ujya kurwanya intambara iyo ari yo yose iyo ajya uhita kukiriyaringa iyo uhita kurwana ngo abanza abivuge plan y'intambara iri mu ibanga ibyo iyo wayitangaje uba watsinze uba warangiye kuko Jean Pierre Bemba minisitiri w'ingabo avuye muri Goma General Chiwe kuri ingabo mezo militaire yaho avuye hariya urumva aba Bruno nabo barahari baciko ba mugabo bikubise mu gatuza bacira imwami ati bugamunagara ntiyafatwa bande yande nta musirikare ugira amagabo menshi bakongo bari bajya kurandomboroma muri komandoma iyo uzarwana urarwana urumva uzarwana ntabwo uvuga mu gisirikare bita consignment gisirikare ni ibanga buriya rero gucirwa kwa mbere nko kuvuga guca ya mirongo Kadafi yaciye abanyamerika ngo muzarenge muri iyi mirongo mu mazi ngo muzandebe abantu utwaye umwana urumva ahubwo se abwiwe n'iki ko icyo gihe arimo kuvuga urumva abasore batazaba bamwirengeje ubwo bizaba byanarangiye nta kintu bakora nta kintu bakora ni amagambo uzagura ntabwo uvuga urakora uvuga reka rero tugiye kugana ku musozo wumvise koko iriya nama igiye kuba ku itariki eshatu ngo yaba opozisiyo naba ni ntera hamwe zimwe abandi ni bigarasha ni abantu nk'abo bagiye gukorana inama na Kisegedi nk'uko yabahaye amafaranga iyo nama igiye kubera ikisha se iriya nama izabahira inama yo cyane kugira ngo birire amadolari birangire inama bazayikora babona amadolari bagende urumva bagende bahema Kisegedi bazamuhema batwara amadolari iwe bagende bayarwaniremo urumva ikindi ariko kinashoboka kuko nta threat muri diplomasi na relation internationale nta threat ya menace urumva nta menace ibakana ku gihugu ni ikibazo ni ukuvuga ngo kikongo Kinshasa irayicukura urundi rwobo hagati yabo n'u Rwanda niho nagira ngo tubihuze no kuba noneho bizaba kumuhera ku amagambo yavuze yuko ashaka umuntu wese yashyigikira kugira ngo akureho ubutegetsi bw'u Rwanda by'umwihariko perezida Paul Kagame none uyu munsi akaba arimo abishyira mu bikorwa ejo bundi wumvise itangazo yatanze ngo ubu ngubu igisirikare cyacu rwose kiradadiye ni umutamenwa avuga ibigwi bikomeye cyane ni igisirikare yinjizemo ba mercenaires ni igisirikare yazanyemo bariya bazarendo ni imitwe myinshi tuyiziranyeho
yinera hamwe yaba rebeli n'iki byose yinjize mu gisirikare cye abo bose bamaze kwipozisiona nicyo gisirikare yumva afite kigiye gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda kongera hiriya nama igiye kuba turabihuza gute ni tariki bashyizeho hanyuma natwe tubifateho umwanzuro iriya nama niyo ndakubwiraga irazana icyuho hagati y'imibano y'ibihugu byombi ariko ntabwo ishobora guhaminga umutekano w'u Rwanda kuwangiza mu buryo cyangwa buriya ubonye ibaruwa Minisitiri Gatete cyangwa se ni inyandiko iherutse gusohoka Ambasaderi Gatete nako uhagarariye u Rwanda muri Loni aherutse kwandika urumva we ubwe muri shito yayo avugamo yuko u Rwanda rutazigera rwihanganira umuntu wese wahungabanya umutekano warwo kandi ko ruzabirwanya binyuze mu buryo bw'imbona nkubone cyangwa butari imbona nkubone iyo bise indirect na direct urumva haba mu kirere cyangwa ku aho ariho hose bivuze ngo rero ntabwo mbona menace yava kuri iyo nama bazagenda bajya amadolari bagire gute ariko Congo mu buryo cyangwa ubundi izabiryora izabyishyura kandi cyo navuga ngo menace sabotage ziriya ku gihugu ku bihugu musipofitanye muturanye ntabwo ari nziza nibyo perezida Kagame akunze kuvuga yuko umuramutse ufite inzu ya nyakatsi adakwiye gukinisha umuriro Tshisekedi asa n'ushobora gutanga urwaho bwa buryo muri diregite u Rwanda rushobora gukoresha rukaburiza n'iyo nama zaba ingufu za gisirikare cyangwa n'izindi mbaraga zindi igihugu gishobora gukoresha ni nyinshi ibyo bita counterterrorism by'counterintelligence byose bibaho ku buryo n'iyo nama bashobora kuyiburizamo ntinabi byose birashoboka ariko byo nyabwo nabitindaho so nto mbona rero Congo irimo kwishyira mu ntambwe 18 urumva kandi iratuma kuzazahura umubano w'u Rwanda na Congo bizagorana kubera ko ubu ngubu ibyo bagiye kuganira iyi inserisi igiye kujya kwinjiramo musigaye munadukusanyiriza abarwanya abaturwanya musigaye muragira gute na gute kugeza ubwo Tshisekedi atera kuvuga ngo yakora ubutegetsi bwa Kagame na perezida Kagame yari yabonye uburenganzira bwo kuba nawe yamukuraho kuko ubu ubutwari muratabarana so Tshisekedi niwe mbona wawe witeza ibibazo ariko simbona ibibazo yateza u Rwanda cyane ko nawe amateka arayazi kandi perezida Kagame yaravuze ati niba ashaka kujya agenda atazaza nawe ikindi kiganza uzambwira tuzabiganireho siwe nawe afite yamushuka nubona itungo ariya mu giti ujya ubanza wari manetse kandi utazi kurira igiti nibyo ushaka kukubwira si ntutse ariko si yasuzugura abayobozi b'ibihugu ni umugani nshiye kandi usanzwe uriho cyane so ni ukuvuga ngo iyo nama ntabwo ifite menace nini cyane ku Rwanda ariko sabotage nubwo yaba ntoya ijya muri imitwe y'igihugu urumva kandi mu gihugu kitari gifite amvi yo gukoresha imbaraga izi cyangwa ziriya ukabona uko kugira ngo shidanjo bajya batubwira Tshisekedi arimo kwihamagara arimo araduhamagara arimo gutanga impamvu ibyo nakubwiye ishobora gutuma aho guhangana kudakenewe numvaga tutasoza twasoza ariko ubu ngubu shyama arisha ariko nta nyungu ukunda arareko ntashira arareko ntashira reka dusubikire ahangaha naho ubutaha ariko rwose hano ni mu rugo ndagushimira imbere ya kamera rwose ya Magash TV ikiganiro tugiranye ndibaza ko bazagikuramo byinshi ubutaha muri comment bazadusabe n'ibindi n'ibijyanye na tekinike tuzababwira nyine byose tuzabikora gusa kandi kabona asaba n'amacaro yanyu gisinkunda kuba wenda kuri sosiyete zifite iriya editoriya iteye gutya ibintu byo gukunda igihugu kugibungabunga kugira gute mba mu bintu bya politiki rusange tuzavuga n'ibindi ikintu nagira ngo mbagire inama mujye mukora ibiganiro mwongeremo ingredient yo gutinyura abashobora kuba batinya igihugu bakuvuga ati dutashye ntitwashira tugize gute byagira gute uzongeremo ako kantu kandi uzabwira Robert Mugabe azagufashe bigeze kugira iyo proje yo gutinyura abantu ba mahanga wenda bigeze gutuka igihugu babitewe n'indambi abo mu miryango yabo yabo bantu batuka igihugu bagatinya gutaha kubera abantu babo muzakora ibiganiro byiza gutyo kuko burya iyo umunyagihugu atashye umwe acyura imbaraga ziba zicitse imbaraga ziba zicitse se barwara kabije ntibatashye imyaka ikicitse ubwo batashye cyane mujye mutanga umurongo utuma abantu batinyuka igihugu be kugira ngo kira bakamiriye nabi bamere nka wa mwana w'ikirara watashye waba yasagiraga n'ingurube bakamubagira igihugu yo kizabagira abashaka gutaha bose kuko igihugu ni cy'abanyarwanda bose si icyanjye nawe gusa twenyine n'uri hariya yakaraba kandi igihugu kikamwakira nta kibazo cyane David Marishari Imana iguha umugisha. Asante sana. Urakoze cyane. Asante. Imvura igwa nisubira. Urakoze cyane. Gahorana Imana. Asante sana. Urakoze cyane.